reka nguhe ikaze nanone ni mu kiganiro naguteguriye kimwe ngenda nkugira inama zijyanye n'urukundo cyangwa se uko wakitwara igihe waba ufite umukunzi. Ese basore n'inkumi muteganya gushinga ingo iby'ingenzi mukwiye kubanza kumenya wabo bizi ndagira ukurikira ikintu kiganiro ko kiri gufashe kumenya byose nta na kimwe uciye ku ruhande. Gushaka ni byiza kandi bifite agaciro ndetse ni igikorwa cyiza Imana yateguriye umuntu. Ni byiza rero kumenyana neza cyane kubashakanye. Impamvu nuko mu buzima bw'abashakanye kumenya bihagije umuntu bigira uruhare runini mu bibazo by'ubuzima bwabo, byaba ibibazo by'iterambere, iby'uburwayi ndetse n'ibindi. Iyo umaze kumenya ibyerekeye uwo mwashakanye, ugomba no kugira ubushobozi bwo gutuma mufatanya gukemura ibibazo by'ubuzima musangiye mu gihe mufata icyemezo cyo kugira icyo mukora cyangwa kugira icyo mufataho umwanzuro. Ni byiza ko mu mibereho ya buri munsi umuntu wese mu bashakanye azirikana ubwe gusa, ahubwo agomba kuzirikana mugenzi we. Guhitamo neza, guhitamo uwo muzarushingana si ikintu cyoroshye, kuko ni icyemezo ufata wamaze kwiyemeza ko utazabyicuza. Ni ikintu gisaba kubanza kubitekerezaho kandi hari ibyo ugenderaho bitewe n'uko wiyizi, kuko ugomba kumenya ko igihe uzahura n'ingorane uzabyirengera. Igihe cyose uzashaka uwo wihitiyemo bizakugora, kuko uzananirwa kwakira ingorane uzahura nazo. Mu bazaguhitiramo uwa mbere ni Imana, uwa kabiri ni umutima wawe. Niba umutima wawe ari mwiza, ihitamo ryawe naryo rizaba ryiza. Niba umutima wawe ari mubi, nawe ihitamo ryawe rizaba ribi. Kumenyana no kujya inama, guhora abantu babwirana ko bakundana si byo byubaka urugo, ahubwo ni igihe cyo kwica ndetse no kumenya ingeso za buri umwe. Ni igihe umusore n'inkumi banoza urukundo rwabo, umwe akifungurira undi, bakabwirana nta kwishisha ibyo buri wese akunda n'ibyo yanga, bakamenyana bya nyabyo. Ni igihe cyo kwibaza niba ukunze byo kuba wakubaka urugo mu byiza no mu binaniza byarwo. Ni igihe cyo kurebera hamwe icyabatera guhirwa. Icya gatatu, kwemeranwa. Mbere yo kwiyemeza gushinga urugo, ugomba kubanza kwemera uwo mugiye kubana, ukamwemera uko Imana yamuremye ndetse ukemera n'uko ateye. Ibyo rero bizatuma muzuzanya kuri buri kimwe, kuba wujuje imyaka yo gushaka. Abantu benshi iyo bigeze ku rugo ntago batekereza ku kintu cy'imyaka. Ibihugu byinshi bigira amategeko areba no gushaka, usanga harashyizeho imyaka yo kugira ngo wemere gushaka mu Rwanda igiye kuriteganya imyaka 21. Igihe cyose utaruzuza imyaka rero ntugafate uyu mwanzuro. Gutekereza inshingano ugiye kwinjiramo. Benshi baba bumva ko igihe cyose uteganya kubaka urugo rwawe ugomba kubanza kumenya ko ari ubuzima butandukanye n'ubwo warubayemo, kandi ko n'inshingano zitandukanye, bityo ukemeza kwakira inshingano nshyashya ndetse n'umuntu atatinya kuvuga ko zitoroshye. Kwemera kuba umugabo ndetse cyangwa se kwemera kuba umugore ntibigaragara mu myambaro umuntu yambaye, ahubwo ni ukuba wuzuye inshingano zawe. Kuko nk'umugabo cyangwa umugore, kwihangana. Urugo rwubaka no kwihangana, ukamenya ko mugiye kubana mutandukanye muri byose, bityo uba ugomba kwihanganira ibyo yakora bikubangamiye nawe, ariko nawe akemera ko agomba kwemera ibimubangamiye kuri wowe. Ntabwo mvuze ngo mubangamirane, ahubwo ni ukugira ngo mumenyane, mu byibura mumenye igaciro ko kwihanganira mu rugo. Reka ngushimire cyane kandi nkomeze kukwifuriza kugira ibihe byiza. Aya aba ari amakuru cyangwa se amategeko cyangwa se inama nshobora kuguha wowe ugiye gushaka, ushobora kugenderaho kandi zikazagufasha mu buzima bisanzwe bwa buri munsi. Reka ngushimire kandi nkomeze kukwifuriza kugira ibihe byiza. Iyi bayita Waraserutse TV. Ukomeze kugira umunsi mwiza, ariko wifuza yuko twakubwira n'ibindi bijyanye n'urukundo, inkuru z'urukundo turitari ngo tuzikubwire, ariko n'amakuru agezweho mu myidagaduro turayakubwira. Reka ngushimire cyane, Imana ibarinde kandi mukomeze kugira ibihe byiza n'umunsi mwiza. Ukeneye ko dusobanura inzozi, amazina yawe, byose turitari kugira ngo tubisobanure. Ndabakunda kandi ndabishimira buri munsi uko munyeretse ko munkunda cyane.